Ukuntu ari kurireba. Ayi. Byibura umukorere basi. Afazari. Yo. Sha. Ngaye nguko nyine. Nanjye nubwo naciyemo butanyoroheye, numvaga ko twasangira ubuzima, sibyo Gaki? Niyo ndi kuvugisha. Numvaga ko twasangira ubuzima. Urabona ngenda umumama ufite umwana umwe, nawe warakundanye biranga, baraguhemukira. Rero gukomeza nkubaza ibintu byinshi byinshi, nyicisha hirya no hino, numvaga yuko twasangira ubuzima, tugafatanya ubuzima. Ntiworohewe, nanjye sinorohewe, njye n'abakobwa ubu byararangiye. Ariko ushatse wanyumva, ni ukuri. Reba ahantu hose mvuye, nicyo kintu kiba kinzanye kugira ngo mbikubwire. Ushatse wanyumva pe. Ntabwo byakunda. Kubera Njyewe iki? ibintu buri ikintu kiriho ni kimwe, urabura mu buzima, sibyo? Njyewe narababajwe, narababaye mu buryo bukomeye, urumva? Iyo waje mu bintu by'inkundo, iyo ibintu by'inkundo mbigendera kure. Oya, ni ukuri, ushatse wanyumva. Ibintu by'inkundo njyewe mbigendera kure. Wanyumva pe. Hanyuma bigiye. Ukumva wanyumva, tugafatanya ako gahinda rwose turi kumwe, kuko cyane cyane nacyo cyanzanye. Umva pe. Bacyafite byinshi byo gukora. Ushatse wanyumva, Raki we, fasha unyumve. Se n'amazi mufite yo kunywa hano? Amazi, amazi, amazi se yacu yayanywa? Ndayanywa pe, ndayanywa ni ukuri, kirogo we. Natwe tupfa kunywa iyo byakomeye, unywa n'adatetse. Akabido ndabona sinzi ukuntu gasa, ariko imbara ya robine sinzi. Gasa nabi reka. Ntabwo mumere yayanywa amazi sha. Ko nari kuyareba. Ubundi nubona se, ubundi iyo se nyanywa n'amazi, amazi atetse. Ngaho yamwe bateruye amatafari. Abakunzi bacu mwese mudukurikiye, ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe. Nongeye kubasuhuza kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi. Reka nizere ko mumeze neza mwese aho muri, ari abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu, mwese ndabasuhuje. Ndabashimira ku nama n'ibitekerezo mugenda mwandika muri comment, mwese mugenda mubana natwe. Uyu munsi rero ndi kumwe na wa mumama tugiye kuganira nawe. Muribuka ko ubushize twaganiriye nawe ambwira ko yifuza kuzahura na Lucky bakaganira, yifuza kumuganiriza, hari ibitekerezo yumva yifuza kumuha cyangwa n'ibindi yifuza kumubwira. Rero uyu ni wa munsi wageze. Lucky naramuvugishije, nk'ubusanzwe nyine mwarabibonye ko aba ari mu kazi, ariko sinamubwiye ko nzanye n'undi muntu kumureba. Murumva rero ntabwo nahita mbimubwira, gusa nyine we arashiduka tumugezeho. Mama, urumva iminsi rero ko uba ugiye guhura na Lucky? Numva nishimye cyane. Ntabwo twihute. Twihute ese ko umeze nkaho utari bumubone? Udasanga yagiye muri pause. Oya, amasaha ya pause yarangiye, ahubwo yatuye mu masaha y'ikigoroba. Ntabwo ari wagiye muri pause, kuko namuvugishije kare ambwira ko nyine ari ku kazi, ko biri kose arahari. Nizere ko rero bya bindi byawe wifuza kumubwira, noneho ubu niho nanjye ngiye kumvira inama ushaka kumugira wanze kutubwira, wagize ibanga muri make. Ego, aha nibwo ugiye kubyumvira noneho byose. Okay. Reka dutambike noneho tugende. Ni hano imbere n'ubundi, ni hatuye akorera n'ubundi. Twegere imbere tumurebe kugira ngo wa mugani tuganire nawe, twumve, umubwire akari ku mutima, umubwire icyo utekereza, ndetse unamubwire wa mugani na za nama. N'izo nama nuzimugira natwe turumviraho. Dore nguriya wamubonye, aba karimo aryoshye. Yewe, ni kuriya yabaye. Ntabwo ni kuriya yabaye kandi ari mu kazi nyine arimo. Nyuma ba abakobwa ku muruga yangiritse cyane, Mana nyagasani. Oya, ntabwo yangiritse kubera ko aba ari mu kazi. Ntabwo yangiritse kuko ari mu kazi. Ah, Mana we, ni kuriya asigaye asa. Arasa n'umuntu uri mu kazi, arasa nyine n'umuntu uri mu kazi. Ntabwo nta kundi yasa, niko agomba gusa. Mana. Sinabigusobanurire se ko ariko akora nyine? Barasa nabi. Oya, arasa n'umuntu uri mu kazi, ntabwo asa nabi. Mwana nyagasani we, ntabwo nari muherutse asa kuriya rwose. Nyine uri kumva, we mu buzima busanzwe niko kazi yikorera. Urumva rero, nese wasa neza uri mu kazi, biterwa n'akazi. Dore ngo waraki rero, nguyu akazi akora ni aka. Lucky, Lucky. Hola. Salama salama. Ni beaucoup. Shana, nawe munsi ndakagufasha, urabeshya. Umunsi. Umunsi turagakorana tu, ni ukuri. Aho twageze rero. Aho twageze. Gasaba kine. Umunsi aho twageze mukarasaba imyuka ya danger ntabwo. Niko mama, Lucky, ndabona n'uyu munsi ari gutunda amatafari. Ubusa ni ibi bitafari byose niba wabitunze? Aya ntabwo yafise amatafari yatunda umuntu umwe ukabaho. Ko mbona ari byinshi cyane? Uri kubona ni menshi, ntabwo niko Lucky, aya matafari watunze wenyine? Ntumbwire. Ni kazi. Aya, gusa uwo mugongo wazabyarira abana we. Ibyo ni ibyo mu mujyi mwana i Kigali. Niyo watunze wenyine angana gutyo? None. Hoya se. Ni akazi. Ahantu hose ubwo. Uyu mumama se wamumenya? Ko mbona umuco nkaho ntabwo umuzi? Yego, ariko nyine turi kumwe, twari tuzanye kugusuhuza. Musuhuza. Sawa cyane. Muraho, muraho. Muraho. Arakwi Ni sawa cyane. Yabanyita Fiye. Fi. Yo nitwa Lucky. Umeze neza? Nakomeye neza. Mbona aka kazi gateye ubwoba, Lucky. Karakazi nak'imbaraga. Uzabishobora koko? Ntabwo gateye ubwoba, ahubwo uvuga ngo icya mbere ni ubushake no gushyiramo ki. Ikindi kintu, urumva uyu mumama ntabwo umuzi, gusa yifuje ko muhura, asaba ko namuzana, kuko urumva akenshi uba uri mu kazi hano, urumva ko nta handi nyine mwari kuzahurira. Rero mbere na mbere umbabarire kuba nkuzaniye umuntu uri mu kazi, kuko warambwiye ngo ntuba ushaka ko abantu bamenya ko ukora kano kazi, ariko nyine nta kundi nyine, urumva. Wamuzanye. Yashatse ko nyine, yifuje ko muhura mukaganira. Urumva sinzi icyo yifuza kubwira, ariko nyine yansabye ko ashaka ko muhura pe. Nanjye ndavuga ati niba umuntu yifuza ko muhura, ntabwo wabyanga. Hari igihe yaba ariyo mahirwe yawe, cyane igihe nabyanga nkakubuza amahirwe, ntawamenya aho umugisha w'umuntu uturuka. Ngayo nguko, niyo mpamvu rero ari hano. Urumva urubanza rubaza gusaba abakuru. Nta rubanza, ahubwo igihe ari we arakubwira, aragukinira. Ikibazo ni uko muje ndi no mu kazi, ahubwo ubwo se Ariko noneho arambona akanya gato. Ariko noneho ntabwo bigoye, ni amatafari, niba ari amatafari gusa utari guhereza kwa kundi sima. Ubu ngubu we yose, ubundi gahunda ihari ni uko hano hose. Ariko rero ntabwo aruma neza. Yose, ariko ni ukuyakuraho. Urabona muri iyi minsi akavura karigwa gatunguranye, tugomba kuyashyira ku ruhande rumwe kugira ngo imvura itanyagira akangirika. Niyo mpamvu rero ebana. Turacapuresha, ntabwo Kazi turi ko bugutinze. kabisa. Mama, ijambo ni iryawe rero, ko mugeze imbere ukabura ikintu mubwira kandi Ah, ntabwo nabura icyo mvuga. Ese Lucky, wari umeze neza? Meze neza. Urabona aka kazi ukora se ntacyo bigutwaye? Ese ugize amahirwe yo guhindurirwa akazi, ubwo ntabwo wakora akandi kazi? Byose birashoboka. No guhindurirwa ubuzima. Ah, keza keza, ubwo si ibyo bintu ndabivugaho iki none? Urasubiza da. Ushatse kuvuga ko njya gusubira i Kigali se? Tuhasubira. Eh. Unaryoshye, umeze neza. Ah. Wowe subiza neza gusa. Ah. Aka kazi kari amahoro. Kazi ni Ni amahoro, ariko karavunanye. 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 Aragira ati nikagukwiye. Ese ntabwo kamukwiriye pe, ntabwo kamukwiriye. Ese ubonye akandi kazi katari aka, ntabwo wagakora? Akazi ako ari kose ngenda gakora, gapfa kuba ari amafaranga tu. Uretse akakubuyeda, kandi uzi ni akazi. Ewe data we. Azi utuzi twinshi. Tuzi twinshi, ndatuzi. Utu travaux. Azi utuzi twinshi dushoboka. Ubundi njyewe muri gahunda zanjye kazi eba tumikiye. Nonse kugira ngo ukomeze wice akazi, waretse nkagufasha no gutunda ariya matafari se, tunaganira? Ushobora guterura ku Wowe? itafari. Nkamufasha. Ufashe telefone rwose. Hari umuntu wakanga ubufasha, ahubwo se urarishobora? Urashaka kuvunika umugongo we, kandi nakubonye. Ako kazi ni ak'abasore, nyamuneka. Ako kazi ni ak'abasore. Umuntu wambaye amabubu se n'itafari, ibyo bintu biravamo? Ayi, ukuntu ari kurireba. Ayi, byibura umukorere basi afazari yo. Sha, ngayo nguko nyine. Muri iyi minsi ndabona akazi utari kugasiba, noneho ibiraka Utarashyizemo baraka. Ibiraka bishobora kuba biri kuboneka neza. Mama, gira hino. Nuko Nyagasani agira gutya agashyiramo baraka. Ganira na Raki nyine nk'umuntu. Akazi sha mwana, akazi. Raki, mbona ubuze ikintu ukaba. Raki, bimeze bite se? Ni sawa, ni sawa nawe. Ese ubu ugize amahirwe ugahindurirwa kano kazi, ukaza tukajya tunajyana no gusenga, ntabwo byagufasha? Nk'umuntu wahuye na cya kibazo, ubona waciye mu bibazo byinshi cyane. Ahubwo se ni ibibazo. Ugiye ubona umwanya ugafata ukigomwa nko ku cyumweru umunsi umwe, ukareka ugasiba akazi, ukaza tukajya tujya gusenga. Ku cyumweru turakora. Urara umunsi umuntu atarya. Ubundi rero njyewe ukuntu umeze, buri munsi mba ngomba gukora, ko buri munsi ni nako ndya. Ahubwo iyo hajemo akantu ko gusenga, ntabwo nagomba gusenga tu. Nabyo wabyumva. Gusenga ndasenga, ariko senga umunsi ntusenga. Umuntu yasenga buri munsi. Urumva bashaka kugushyiraho akantu k'umwihariko wo kujya gusenga buri cyumweru. Buri cyumweru. Buri cyumweru. Buri cyumweru. Ukemera ukigomwa akazi ukajya ugasiba, ukamenya ko buri cyumweru ugomba kujya ujya mu masengesho. Ubundi njyewe Kandi byagufasha. Ubundi njyewe njya gusenga. Ese bishobotse ko kuri izo dread wazikuraho? Sinabona ko urubanza rurasaba abakuru, urubanza rurasaba abakuru. Rero ni ibisazi. Kugira ngo Kugira ngo ujye ubona uko ujya gusenga, wenda muri ADEPR. ADEPR yo. Bakagufasha mu masengesho. ADEPR yo sinakwizeza. ADEPR biragoye. Biragoye kubera Biragoye kubera ko njyewe utakura izo dread. Kubera ko njyewe ntabwo nzi niba Keza atakubwiye, ubundi ngenda umuyisilamu. Ah, uzi ko nabyibagiwe. Oh, sorry. Ubundi Uri shehi. Oya, buriya Ni umusilamu koko. Buriya impamvu nguye ngo dusenga buri munsi, ubu n'ubu mu kanya musanze mvuye gusari. Wari uzi kujya gusara? Mu kanya saa 9 hariya ku ruhande bafite impano umuntu wicara agasari, kuko ntekereza ko buri kintu cyose kibaho Imana iba ibifitemo uruhare. Kandi buriya udasenze, udasari ya, Oya, ntabwo waba. umugisha wawe nawe Ni ukuvuga ngo ntabwo wahindura idini. Idini. Uve mu basilamu ajya aza gusenga nyine muri ADEPR, ave mu basilamu. Ushaka ahindura idini se? Ibintu byinshi bya ADEPR rero. Ibintu by'idini se ko biba? Ahantu ndi yamaye amahoro. Ku buryo utahava. Gusa akazi nagakora, akazi ako ariko kose nagakora, ariko ega sinangombwa idini. Raki we, ubu bibaye ngombwa yuko aka kazi karangira, wifuza ko wakora akahe kazi? Akazi kose, ubundi njyewe akazi kose kamereza amafaranga. Katari kano. Havuyemo akazi kabi. Katari kano. Akazi kabi rero buriya biterwa n'umuntu uwo ari we. Nuvuga ngo akazi kabi, hari n'ababona kano kazi bakakabonamo akazi kabi bitewe n'akazi bakora nabo ubwabo. Cyangwa n'ubuzima babayemo. Njyewe aka kazi nanjye mbere nabona ko ari akazi kabi, ariko niba akazi kabasha kuntunga nkarya saa 6 nimugoroba, nkaba nubwo bavuga ngo ubuzima burahinduka nabi, ariko nyine tu icya mbere ni ukuba ubayeho kandi ukaba Urabimenyera. ufite icyizere cy'ejo hazaza. Ubwo rero nawe niba wumva wawe ufite gahunda yo kwamva hano kuri iyi Gahunda ye irahari, ahubwo ni Kari. ukumenya nyuma y'aka kazi akandi waba ushoboye kaba ari akahe, kuko ubu buzima ntabwo bukubereye pe. Uri gukora ikiyede ntabwo bijyanye nawe. Urabona ari ubuhe buzima bumubereye? Ari akahe? Wenda ashobora kwicara mu biro cyangwa akaba yajya nko muri iyo saro, uri kumva hakiri itafari rwose ntabwo bijyanye nawe pe. Wabyibuse? Muri na saro nayo. Nayibagamo, mu kuyibamo nkabona n'ubundi, okay, ubuzima bwabagaho buri aho, ariko n'ubundi nkabona iterambere ari hafi ya ntaryo. Ariko uzi ukorera umukire, buri wese ukoreye buri kwezi aravuga ngo arakugenera umushahara, nawe we nica ninkize, akagukenera amasaha 24 ku yandi, sibyo? Ariko aha ngaha nshobora kuza nkacapa akazi nkagasoza kuri, nkabura ari amatafari asigaye, buriya yose yari aharonze, noneho ko ari ayasigaye, ubu nshobora kuva hano nkajya no mu kandi. Umbonye n'undi mujene w'umubosi ahita anjyana nkajya nkakora. Ariko uvuga ngo muri salon cyangwa mu kandi kazi, uragenda ukirirwamo. Umunsi wose nyine, kandi kano ni kirako. Wenda salon igiye kuba iyawe, ntabwo uzaza wirirwamo ukabayobora. Bibanza bigenze bityo, bibaye iyanjye, urumva wenda. Lucky rero ni benshi hirya no hino bitewe n'ubuzima waciyemo. Nanjye nubwo naciyemo butanyoroheye, numvaga ko twasangira ubuzima, sibyo? Lucky, niyo ndi kuvugisha. Numvaga ko twasangira ubuzima. Urabona ngenda umumama ufite umwana umwe, nawe warakundanye biranga, baraguhemukira. Rero gukomeza nkubaza ibintu byinshi byinshi, nyicishwa hirya no hino, numvaga yuko twasangira ubuzima, tugafatanya ubuzima. Ntiworohewe, nanjye sinorohewe. Mu buhe buryo? Se nubyumva nawe nturi umuntu mukuru? Ntabwo ubyumva? Nta kintu wumvamo. Ntabwo ubyumva? Ubwo se agiye gushaka kubanga nuza se ibintu by'inkondo ko nabiretse, ibintu by'abagore oya. Keza, narakubwiye ko ibintu by'abagore kuri njyewe nabiretse, sibyo? Sasa ubwo rero niba aricyo cyatumye muza kumbwira ngo urabona nini na nini, sijui ngo ubuzima bwaragukaranze, ubuzima bwarankaranze nibyo. Ariko ubu ngubu none ubwo ndimo bundi ntabwo nemerewe guhita ko ngenda mu bandi bakobwa. Ubundi njye n'abakobwa ubu byararangiye. Ariko ushatse wanyumva, ni ukuri. Reba ahantu hose mvuye, nicyo kintu cyari kinzanye kugira ngo mbikubwire. Ushatse wanyumva pe. Aha ntabwo byakunda. Kubera Njyewe iki? ibintu buri ikintu kiriho ni kimwe urabura mu buzima, sibyo? Njyewe narababajwe, narababaye mu buryo bukomeye, ukumva? Iyo waje n'ibintu by'inkundo, rero ibintu by'inkundo mbigendera kure. Oya, ni ukuri, ushatse wanyumva. Ibintu by'inkundo njyewe mbigendera kure. Wanyumva pe. Hanyuma bigiye. Ukumva wanyumva, tugafatanya ako gahinda rwose turi kumwe, kuko cyane cyane nacyo cyanzanye. Rero buriya Sorry. Urabona umuntu ukora aka kazi yakundana pe? Wazatungwa n'iki? Twajya tugafatanya kandi byadutunga, twanagafatanya reka, byadutunga. Ntaritwara da. Keza we, sinakubwiye ariko hapi ibintu by'inkundo reka reka. Ushatse wanyumva pe, ushatse wanyumva. Ntabwo nari kumubwira ngo oya. Wagombaga kubimwibwirira. Mwana we, biraremereye pe. Ushatse wanyumva, ni ukuri. None hano hari akazi. Akazi kose twagafatanya rega. Oya, hariho izuba. Akazi karahabyo ni intambara. Noneho ibibazo, uwo mumama mugiye kuza, mugiye kujya mujyana mu kazi, ugaterura itafari, agaterura irindi. Gusa ubwo urwo rugo rwawe ari uruhe? Ukunda sima ahereza. Oya, ibintu byo gukundana nabaye mbiretse. Reka banze nicare. Suzi ko na mbere ryaje kuri Rema nari naravuze naritonze. Banza utuzemo. Farida akabikoze kuriya, nahise mvuga oya, buriya hari igihe ibintu biba Njye atari nandukanye ibyawe. Na bariya kabisa. Kaba bitewe nitonze. n'ubuzima pe. Ushatse wanyumva, ni ukuri. Rega n'aka kazi twagakora tukabaho. Oya, ibyo ntabwo ari byo nshaka. Kadutunga pe. Ntabwo nshaka ko umugore wamfasha muri aka kazi. Hapana. Nyamara kadutunga. Shaka kuba akagukuramo. Wakankuramo ahubwo ambwira uti uwo mujene ngwino tugende dusubire ku itara. Kadutunga pe. Lucky we, fasha unyumve, ni Waba ukuri. utariho. Aka kazi kadutunga, twabaho neza. Oya. Dutuje. Oya. Tunasenga ndetse. Ngiye gusenga, ndasenga harya gusengera. ADEPR. Ibintu bya ADEPR si bwo. ADEPR. Lucky ntabwo yumva. Aka kazi kangure keza, akazi ntabwo nshaka gukundaniramo, oya. Keretse ahubwo niba aravuga ati uyu mujene kamuhindurira ubuzima. Ubundi nicyo kintu ukeneye. Nawe se urambwira unsanze muri aka kazi turagafatikanya, ese ubwo ndaba mvuye he, ndaba ngiye he? Kandi uribuka ko nakubwiye nasubiye inyuma kugira ngo nzasimbuke. Siyo mpamvu se ngira ngo dusimbukane. Okay, ubwo noneho ubwo tuzategereza. Nawe uremera gusubira inyuma kugira ngo muzasimbukane? Reka, byose birashoboka. Kandi wowe wari uri imbere, none ushaka gusubira inyuma kubera ko na Lucky yasubiye inyuma kugira ngo muzasimbukire. Tuzasimbukire rimwe. Ntawe utanze y'undi. Byumve Lucky, byumve kabisa. Kabanze nkora akazi. Lucky yarakaniye. Ndakagufasha pe. Rega ntabwo byakunda, Keza. Lucky yarakaniye, ntabwo byakunda. Ndakagufasha pe, humura. Kakora ko ushatse wanyumva, ni ukuri. Kuko ahantu hose mvuye, ahantu mvuye rwose mukorere. Nawe uvuye diaspora? Mukorere, ushatse wanyumva, nakoze urugendo rurerure. Mana yanjye, ari we nje kureba, ni ukuri. Ayiwe, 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 ayiwe! Mba ntiwongere gutwara itafari wowe. Ayiwe. Wacika umugongo, ni uko waba uri kwishinga. Ubundi ibi ngibi ntabwo ari ibintu byabo. Ayiwe! Nyine aka ni akazi k'imbaraga kawe. Ushatse wanyumva, ni ukuri, nyumva pe. Bacyafite byinshi byo gukora. Ushatse wanyumva, Lucky we, fasha unyumve. Se n'amazi mufite yo kunywa hano? Amazi, amazi, amazi se yacu yayanywa? Ndayanywa pe, ndayanywa, ni ukuri, kirogo we. Natwe tupfa kunywa iyo byakomeye, unywa n'adatetse. Akabido ndabona sinzi ukuntu gasa, ariko nimba ya robine sinzi, gasa nabi ra. Ntabwo mumere yayanywa amazi sha, ariko nari kuyareba. Ubundi nubona se, ubundi iyo se nyanywa n'amazi, amazi atetse. Ngaho yanywe, ngaho yanywe, wateruye amatafari. Sha, ndayanyweye pe, ndayanyweye. Ngaho yanywe rwose. Akiwe. Lucky we, nyumva rwose. Eh? Babara unyumve. Babara unyumve pe. Aremeye, anywereye amazi mu kabido gasa gutyo. Ntabwo biba byoroshye ariko Yizeye ntabwo ubuziranenge bwako. Babara unyumve, ni ukuri. Reka manze nitekerezeho. Ubanza ushyire ubwenge ku gihe. Gusa ariko ibintu by'urukundo byo ntabwo reka, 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 reka. Akana aka kanya. Reka banze nubake ubuzima, ngire icyo nkora. Reka twabwubaka turi kumwe, byose birashoboka. Mwabwubakana mwese mugashakisha. Noneho Tugahinga. Niba ari akazi nakoze eba. Uri kwahagira sha. Urananiwe. Nuko hasigaye hariho izuba, n'izuba ryinshi rituma umuntu aruha vuba. Gusa kano kazi karanavunanye, karanavunanye pe, akazi kose. Ntabwo ari amatafari yose uri buyatunde yose yose. Tugende ngufashe tugire vuba. Wirekera. Uraruhuka wajye. Sinzi ibintu urimo, komeza wishinge ra. Kamufashe. Kanamufashe na telefone ushaka gutura utaza kuyimena amatafari, ariko icyo nkubwiye ni Nzajya mutura ko ndi kumva. Ujye umutura kuko ntabwo wakora itafari ngo wongere ugire ugaruke, wagera mu rugo ugahera mu buriri. Ariko se uyu mama ntabwo ibi ngibi wabishobora. Gupanga hano hasi. Bifite ba nyirabyo wowe. Ubundi ibi ngibi turi beza. Ubona nyine wa mugani amasaha yanagiye, tutica akazi ka Lucky wa mugani, dore kaba. Guhagarara gutya hari igihe kaba kari no gupfa, tugasanga tunakora kabuze. Ubyakiriye gute rero ibisubizo yakaguhaye, akubwiye ko yifitiye stress nyinshi, ibintu byo gukundana ari ibisazi muri iyi minsi, yabaye bihagaritse? Ubyakiriye gute rero? Nyine ndabyumva bitewe n'ibibazo yagiye acamo, yaciye mu bibazo byinshi cyane. Yewe, reka mbe nigendeye, muhe akanya abanza abitekerezeho, ariko nzagaruka kongera kumureba, nzagaruka nze tumurebe nanone, numve igisubizo, umwanzuro afashe. Reka mbe muretse nawe abitekereze. Reka nawe ni umuntu, ushaka no kuba mvi ngiye kuva hano, wenda ejo bwacya yabitekerejeho, nkazazamo umwanzuro muzima. Ibitekerezo byahindutse, ufite icyizere se? Cyane, mfite icyizere gitewe n'ubwoba, ahubwo ndabyizeye pe. Bigakunda. Nari nzi ko uvuye ku izima, uvuze uti: "Ndatashye, mbivuyemo, sinzagaruka." Oya, ntabwo nava ku buzima, nifitiye icyizere. Umva rero, wa mugani igihari twagenda tukareka akikomereza akazi kiwe, kuko nyine twaba turi kumugomesha. Ubwo ibindi nyine tuzabimenya ubutaha. Gusa icyo cy'ingenzi nkoze kwari ukumukwereka nk'uko wabinsabye. Urakoze. Ndizera ko unyuzwe noneho. Ndanyuzwe pe. Buri uko nari kubikwibwirira ngo Lucky, ngo bimeze gutya, ngo ntago byari gukunda, ariko ubwo abikwibwire mwiganiriye, ndumva unyuzwe. Reka dusoreze hano, nta mu kiganiro cy'ubutaha.